Hallelujah. Reka twongere Imana yacu amashyi menshi. Yes. Tushimire umugoroba mwiza duhaye. Ngira ngo no gukomereza aho mwari mugeze. Ariko mbere yuko dukomeza turasaba imbabazi abakristo mwese muri hano. Aya masaha tuziye ntabwo ariyo twagombaga kuziraho. Twahuye n'impamvu nyine yo mu muhanda itatwemereye jam yabaye nyinshi ku buryo amasaha tutabashije kuyubaha. None tubanje gusaba imbabazi kugira ngo tutangire nyine turi inshuti tumeze neza. Hallelujah. Hallelujah. Abantu banze kutubabarira tuzamura ibiganza. Mu by'ukuri biba ari byiza kwica igihe ntabwo ari byiza, ariko uko biri kose turashima Imana ko itugejeje hano. Ndi kumwe na madamu tumaze kuza hano n'inshuro ya gatatu ngira ngo. Hanyuma turi kumwe na Mima. Mima ni musaza we. Hanyuma turi kumwe na Betty. Nawe ni umuririmbyi, abenshi baramuzi, aririmba muri Kingdom. Hanyuma turi kumwe na Jeanne. Jeanne ni murumuna we. Turagira ngo rero dukomereze aho ngaho. Baze gushaka ukuntu batubwira nk'igihe turi bukoreshe, wenda baraza kutwicira isiri kugira ngo tutaza gutwara umwanya w'abandi. Ufite gusuhuza iteraniro? Ntago nareka. Uhoraho, tugushize hejuru, dusanze bakuramya, natwe tugiye gukomerezaho dufatanyije nabo, kandi nta munota n'umwe ushobora gucaho nta bantu barimo kukuramya, kuko ijambo ryawe riravuga ngo isaha iyo ari yo yose mu ijuru bahora bavuga ngo urera, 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 urera. Bo ntibagira amanywa, ntibagira ijoro, ntibagira ibihe byo kuruhuka, ntibagira ibihe byo kujya mu mirimo yindi. Umurimo ni uwo nguwo, no gukomeza kuvuga ko ari wowe ukwiriye, ko nta mana yindi ihwanye nawe. Ni ukuri Imana, natwe turafatanya nabo tugatera iyo ndirimbo tukavuga ngo mu ijuru no mu isi, ikuzimo ndetse no mu isanzure, ni wowe Mana yonyine ikwiriye. Imitima yacu muri uyu mugoroba Mana iciye bugufi cyane, icyubahiro gikomeze kiba icy'Imana. Indirimbo zacu z'uyu mugoroba zihumurire neza, zikubere nk'umubavu uhumura neza, maze Data imitima yacu uyishimire, utwishimire Mana uko turi kose, utwishimire kuko ijambo ryawe riravuga ngo wadukunze tukiri mu ivata, tudakiranuka, tukiri babi, uradukunda. Niyo mpamvu turi hano Mana, nuko twakunzwe n'Imana. Impamvu turi hano nuko twakunzwe na Yesu, akatwitangira, akaduha ubuzima twarabo gupfa. Haleluya. Uri mwiza, uri mwiza, imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe. Uri mwiza Yesu, Yesu uri mwiza, imbabazi zawe, imbabazi zawe nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe.
wanesheje satani wanesheje umunyago utware bose kwiricubahiro cyubahiro umwami w'abami wanesheje satani umunyago utware wose ukwiriye icyubahiro umwami uri mwiza uri mwiza kubuzima bwacu turashima migambi yawe ni myiza kuri twe mana twaramuri cyubahiro cyawe mana kukura bikwiriye haleluya iki ni kimenyetso ko tudashoboye mana sinzu kubigenza haleluya sinzu kubiko Zamura amajwi yacu turirimbane icyonzi nuko icyonzi Imana ibahe umugisha cyane dusubiremo kandi sinzi kubigenza ntabwo nzi kubikora kereze bya bindi wareba gukabona ntanze imana ikabikora icyo zinuka iyo tegetse erega hari ibyikora ikabikorera mu ibanga wowe utabizi usubiramo kandi sinzi ukubigenza kandi tuvuye ngo hari ukuntu bikora iyo utegetse biratungana hari ukuntu bikora iyo Yesu yabitegetse Hachikunanira wa mana we Hachikunanira
kwishwa no kutabara imigisha y'Imana. Hallelujah. Hallelujah. Hey, imibare, imibare. Tujya dukora imibare y'ibyifuzo dufite. Tukayikora. Mana himbazwe ko ndi kumwe na pastor ejo yaduhesheje umugisha cyane. Hallelujah. Hallelujah. Tujya dukora imibare y'ibyifuzo tukayikora. Neneye akazi, neneye ibintu byinshi mukavuga tukavuga twese. Ariko Imana yatangira gusubiza kimwe kukindi. Imibare karange. Nitwibuke kuyibara kugira iyo mibare y'iby'Imana ikora niyidutera kugaruka imbere dushimye. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Turamburira umwami wacu ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Kongera turamburira ibiganza kandi. Ndirinda kuvuga ubuhamya kuko twarabuvuze hano inshuro nyinshi. Si byo se? Reka twihimbariza Imana ku byo yakoze. Haleluya. Ubuzima, ubuzima ni ubwa mbere. Ifeza n'imyambaro n'imigisha yabariho. Ibyo yakoze nibyo bikomeye. Urumunyamahirwe kubugihumeka. Amen. Sasa hari umuntu wavuze ngo ubuhamya bwumvikana cyane kuruta inyigisho zisanzwe. Is that what my mama said? Iya ma Yesu.
izakwimakazi iyamaye Yesu izamani hacha zakwima iyaguhaye Yesu izamani Kadusubira makoka hanyuma turirimbe indirimbo imwe ngira ngo biraba bibaye biraba bibaye ye muko mwongera mukora koka bibiri igivango ese taratwimye umwana wawe zaburite kumuduhana nibindi byose none ndeba abantu twagiye ndeba abantu bafite ibintu bibaremerereye abafite ibintu bibaremerereye mu buzima ndagira ngo mbayiritangaza imana itarakwimye yesu ikamuguha ntabwo izananirwa kumuguhana n'ibindi haleluya mushaka uve mu ntebe yawe unyeganye kubyina n'imana Imana fatura regato Hallelujah Amen Tumuvugire zakara uralaho nyineza ye Hallelujah Kongere kandi tumuvugire zakara Hallelujah tuvuga akantu ho gatoya Hanyuma dutanga umwana Hallelujah Hallelujah.
neza kandi abaho umugisha mwinshi Jambo Amen. Amen. Hallelujah. Imana isubiza kwifuza kwanyu uyu munsi. Amen. Mu izina rya Yesu Kristo. Ibikuremereye byose Imana ibirebesha amaso y'imbabazi. Hallelujah. Hallelujah. Yesu akora ibikomeye ku buzima bwawe. Hallelujah. Hallelujah. Ariko. Mukakomeza mukaramya tuzagaruka oh ayi we man imani habwe icyubahiro turishimye mwe muretse kugendaho gato haleluya yego madam chance muretse kugendaho gato n'ukuri turabishimiye uyu mugore waturanezerewe amen haleluya nagira ngo abamfashe twashimire we are so happy for you turanezerewe Nizina ya Vision Bearer wa Women Foundation Ministries na numushumba mukuru wa Noble Family Church Apostle twifuje kubashimira Amen mutubereye umugisha umugoroba nubwo byari gato ariko turishimye Amen turishimye kubganyu you are a gift to the world you are a gift to kubanyarwanda kwisi yose kuba muzina na mutazi personally yo ndi mu biro praying ndirimbo zanyu iyi ndirimbo ijambo iramfasha ikambera na kanuka no mwijoro nkumva nyibyukiyemo it's my favorite song imani ba umugisha turabishimiye mumfashe twashimire ben mukomere imana yacu amashumba madame chance umushumba wacu you are a blessing
arakwishimiye arabishimiye mwakoze kudusura mwakoze kubana natwe mwakoze kutubera umugisha umugoroba imana ibagirire neza imana ijyane namwe haleluya mureke tubakomere amashyi batubere umugisha umugoroba abakozi b'imana imana ikomeye